Ibyo yavuze byose bizasohora. Imana yacu ntabwo ibesha. Imana yacu ntabwo inanirwa. Reka nkubwire inshuti yanjye, ntabwo ari wowe Imana yakigiraho kubesha. Imana itarabesha Aburahamu, Imana itarabesha Isaka, Imana itarabesha Yakobo, Imana itarabesha Yozefu, Imana itarabesha Mose, Imana itarabesha Yosuwa, Imana itarabesha Gideyoni, Imana itarabesha Debora, Imana itarabesha Samweli, ntibeshe Dawidi. Oh haleluya! Imana itarabesha Salomo, Imana itarabesha ba Hezekiya n'abandi, Imana itarabesha Eliya, ntibeshe Elisa, Imana itarabeshe Petero, ntibeshe Yohana, Imana itarabeshe Pawulo, ntibeshe Timoteyo n'abandi b'intwari zo kwizera. Imana itaratubeshe turi abagabo bo kumihamya, ntabwo ari wowe yabyigiraho. Ni Imana ikomeje bimwe yagambiriye, ni Imana iri inyuma y'ibyo yavuze. Irakubwiye ngo yicara kuri ya ntebe, dore byose irabihindura bishya. Izere aya magambo kuko ari ayo kwizerwa kandi ni ayo kuri. Iri jambo ni ubuhanuzi bwawe, uryandike. Yerusalemu yongera kubaho. Ijambo rirambwira ngo ibya kera nimubyibuke kandi byashize mwe kubyitaho. Dore ngiye gukora ikintu gishya, niko Yesaya yahanuye ngo ko kigiye kwaduka nimuzakimenya, ngo nzatembesha amazi mu butayu, nshire inzira mu kidaturwa. Nshuti yanjye nkurikiye, ibya kera wibyibuka, ibyaguheranye by'amateka yigobotore, iby'abantu bavuze bihanagurishe yashifo, kuko hari irindi somo rigiye kwandikwa ku buzima bwawe. Ubuzima bwawe bwanditswe ku kibaho, ababishaka n'abatabishaka barabusomye. Abantu barabimenye kuri ingumbu tabyara, abantu barabimenye kuri cyamunara, abantu barabimenye ko wapfakaye, abantu barabimenye kuri imfubyi, abantu barabimenye ko amashuri yawe utayarangije, abantu barabimenye ko bakugabanyije mu bakozi, abantu barabimenye ko warwaye indwara idakira, abantu barabyanditse, byaranditswe, biramenyekana. Ariko reka nkubwire ibintu byakumwaje nabyo bigiye kumwara, ibintu byakwambaye ugiye kubyiyambura, ibintu byagusize isura mbi ugiye mbara ubwiza bwawe. Akira igihe gishya, Imana iramubwira ngo nzabana nawe. Ko imbere yanjye hari umusozi, Imana iramubwira ngo uriya musozi uzahinduka ikibaya, Zerubabeli uzagenda unezerewe. Abwira Imana ngo ibyo ndabyumvise, ariko bimbwirire n'uriya musozi. Ndagira ngo muri iki gitondo Imana ivugane n'umusozi uri imbere yawe. Birashoboka ko ari umusozi w'urushako, Imana ivugane nawo. Birashoboka ko ari ideni riri imbere yawe, Imana ivugane n'uwo musozi. Birashoboka yuko ari intambara ziri mu buzima bwawe, Imana ivugane n'uwo musozi. Birashoboka ko ari amateka yawe ya kera yangiritse, Imana ivugane n'uwo musozi. Kandi Imana iri kutugerageza, ifata ibintu byose byari kutwica igakuramo ibyica, igasigaza ibizajya bitwigisha. Abantu bakatubarira iminsi tukayirenza, abantu baturebera kure bakabona biraturangiranye, ariko ntabwo ibyo bintu ari byo kukwica. Imana nshuti bakunze ba Ihumure TV, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana bibane n'ubugingo bwanyu. Njye nitwa Steven Sugira, nshimiye Imana impaye uburyo ikangirira imbabazi n'ubuntu bwinshi kugira ngo tubane muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana, dusangire ijambo ry'Imana. Bibiliya iravuga ngo murye umutsima utera imbaraga kugira ngo mubashe gukomeza urugendo mufite ibyiringiro. Ndaguha ikaze rero wowe udukurikiye aho uherereye hose, ubwo ndavuga abantu bari muri iki gihugu cy'u Rwanda, bari muri kano karere ka Afurika y'Iburasirazuba, umugabane wose wa Afurika, abantu badukurikiye bari ku migabane itandukanye mu nguni zose zigize iyi si. Mbahaye ikaze mu izina rya Yesu. Ubuntu bw'Imana bubane namwe. Mbararikira kubana natwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ndabizi ntabwo urasigara uko wari umeze, ubuzima bwawe burahembuka, ubugingo bwawe buraba buzima mu izina rya Yesu. Kandi urakira igitangaza cyawe nk'uko Imana yabigambiriye. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana, ibice 21, turasoma umurongo waho wa 5. Bibiliya iravuze ngo iyicara kuri ya ntebe iravuga iti, dore byose ndabihindura bishya. Kandi andika aya magambo kuko ari ayo kwizerwa n'ay'ukuri. Imana ishimwe cyane. Iki gitondo mpawe umugisha wo guhabwa ijambo Imana ishyize ku mutima wanjye kugira ngo turiganireho, turisangire nk'abera, nk'itorero rya Kristo. Umutwe w'ijambo tuganiraho cyangwa se intego ni ijambo rivuga ngo igihe gishya, igihe gishya. Uyu ni Yohana ari ku kirwa cy'i Patimo. Yohana yari ariho mu buzima bugoye, yari ariho mu buzima buvunanye cyane. Yari yagambaniwe kugira ngo yicwe. Murabizi yagiye i Patimo
cyangwa si Patimosi avuye gutekwa mu ngunguru y'amavuta babonye adahiye bamujyana kuri iki kirwa. Hari ibintu bigera nko kuri bine bari bamuteze batekerezaga ko bishobora kumwica. Icya mbere ni imbeho yo kuri iki kirwa. Baravugaga bati ubwo akize mu ngunguru y'amavuta katumujugunya ahantu hari imbeho nyinshi, byanze bikunze imbeho ntabwo izamukundira kubaho. Icya kabiri hari ibisimba biryana bifite ubumara, baravugaga ngo byanze bikunze nabyo nibimurya ubumara buzamwica ntabwo azabaho. Icya gatatu bari bamuteza inzara, bari babizi ko nta muntu uzamugeraho, nta uzamugemurira, nta uzamusura. Bakavuga bati najya kuri kiriya kirwa byanze bikunze inzara izamutsindayo. Icya kane bari bamuteza irungu, kuba wenyine yari amenyereye kuba ahantu hari abantu. Baravuga bati nitumujugunya ku kirwa akaba ari wenyine, byanze bikunze irungu ntabwo rizamukundira kubaho, azapfa. Ageze ku kirwa cy'i Patimo mu gice cya mbere ku murongo w'icyenda yaranditse aravuga ngo nige Yohana mwene so musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Kristo Yesu. Aravuga ngo nari ku kirwa cy'i Patimo bampora ubutumwa bwiza banziza guhamya Yesu, ngo ariko hari ku munsi w'umwami wacu ngo icyo gihe nari ndi mu mwuka ngo imibabaro yose nayibagiwe, ngo nuko mbona yicaye kuri ya ntebe ngo nyibona iri hagati y'ibitereko by'amatabaza ngo ndabwirwa ngo Yohana icyo ubona cyandike. Muri ibi bice 21 rero yarimo avuga ijuru rishya n'isi nshya. Ageze ku murongo wa gatanu aravuga ngo iyicara kuri ya ntebe, haleluya, iravuga iti dore byose ndabihindura bishya, ngo wandike aya magambo kuko ari ayo kwizerwa kandi ari ayo ukuri. Numvise mpumekewemo gusangirira ijambo ry'ubuhanuzi nawe, nkubwira ngo hariho igihe gishya. Imana ishimwe cyane. Iyo bavuga ngo ikintu nigisha kiba ari ikinyuranyo cy'igishaje. Sinzi ibihe umaze igihe unyuramo, sinzi ibihe ubayemo, sinzi ubuzima uzengurutsemo mu myaka yose umaze muri iyi si, ariko nakuzaniye ijambo ry'ihumure. Imana ihimbazwe. Ijambo rivuga ngo hari igihe gisha. Iyo usomye Bibiliya usanga haragiye habaho uruhererekane rw'ibihe, kandi ibihe mu buzima bw'umuntu birabisikana. Niko Salomo yanditse mu gice cya gatatu cy'umubwiriza mbabarire, yaravuze ngo buri kintu n'igihe cyacyo, ngo icyagenwe munsi y'ijuru gifite igihe cyategekewe. Aravuga ngo hari igihe cyo kuvuka, hari n'igihe cyo gupfa, hari igihe cy'amahoro, hari n'igihe cy'intambara, hari igihe cyo kwishima, hari igihe cyo kubabara, hari igihe cyo guhoberana n'igihe kitari cyo guhoberana. Aravuga ngo hari igihe cyo gutera imbuto, hari n'igihe cyo kuzirandura. Aravuga ngo hari igihe cyo kubaka, hari n'igihe cyo gusenya. Aravuga ngo ku munsi w'amahirwe ujye wishima, ngo ariko ku munsi w'amakuba ngo nabwo utekereze, ngo kuko Imana ariyo yabiremye byombi ngo ikabibangikanya, ngo kugira ngo umuntu atazamenya ibizabaho mu nyuma ze. Umuntu akunda guhura n'ibihe akamenya ibihacamo cyangwa agendamo, ariko biba bigoye kumenya ejo uko hazaba hameze. Impamvu abantu bagira ubwoba bw'ibihe ni uko batekereza ko ejo hashobora kuba atari heza. Ariko nakuzaniye ijambo, hari ukurebera aho ibihe bigeze, hari urenza amaso ibihurimo akamenya ibihe bizabaho. Aravuze ngo noneho hari igihe gisha. Sinzi, birashoboka ko igihe ubuzima bwawe bwari mu gihe cyashaje, ariko hari igihe gisha naje kukubwira Imana igiye kuzana mu buzima bwawe. Birashoboka ko uri mu bihe by'amadeni, ariko hari igihe gisha. Birashoboka ko uri mu gihe cya divorce, hari igihe gisha. Birashoboka ko uri mu gihe cy'intambara, abantu bakuvuga, abantu bakurwanya, ariko naje kukubwira ngo hari igihe gisha. Birashoboka yuko amashuri yawe yacikirije, ariko hari igihe gisha. Birashoboka ko ubukwe bwawe bwapfuye, ariko hari igihe gisha. Birashoboka ko abantu bakwanze, ariko hari igihe gisha. Birashoboka yuko ureba hirya no hino ukabona nta nzira, ariko hari ijambo ry'ihumure rivuze ngo hari igihe gisha. Birashoboka ko imiryango yawe imaze igihe yarafunze, imyaka yabaye myinshi, ariko hari igihe gisha. 2020 birashoboka ko bitemeye na 2021 bigera bigeze na 2022, wibaza uko bizamera, ubona ubuzima budahinduka. Icyo bita kubaho mu buzima bw'ibara rimwe, ubuzima buhora busa, nta mpinduka mu buzima. Ureba hirya no hino, iburyo n'ibumoso ukabona nta gutabarwa, ariko ndashaka kukubwira ngo hari igihe gisha. Bibiliya yategetse iravuga ngo aya magambo yandike kuko ari ayo kwizerwa kandi n'ayo ukuri. Kubera iki ari ayo kwizerwa? Ni uko atavuzwe n'umuntu. Umuntu ashobora kuvuga ibintu bikamunanira. Abantu bagiye batubwira ibintu bapfa batarabishohora, batarabisohoza, bapfa batabishoboye. Natwe hari abo twabwiye ibintu biratunanira kubera ko turi abantu. Ariko iyicara kuri ya ntebe, ibi ntabwo bivuzwe na anko, ntabwo bivuzwe na mwene wanyu, ntabwo bivuzwe n'umushumba wawe, ntabwo bivuzwe n'umukoresha wawe, ntabwo bivuzwe n'umuryango wateranye.
niyicara kuri ya ntebe kandi iravuze ngo izera ya magambo haleluya kubera ko ari ayo kwizerwa wumvise amagambo menshi y'abantu amagambo menshi y'abantu nta kintu yahinduye mu buzima bwawe amagambo menshi y'abantu nta kintu yafashije imibereho yawe amagambo wumvise uyabwirwa na fiance nta kintu yigeze ahindura ku buzima bwawe amagambo wumvise uyabwiwe na nyogosenge nta kintu yigeze ahindura ku buzima bwawe ariko yicara kuri ya ntebe ndashaka kukubwira imiterere y'Imana kugira ngo wizere amagambo avuzwe nayo Imana ifite amazina atatu akomeye amazina y'icyubahiro y'Imana Imana yitwa Jehova birasobanuye ngo nuhoraho haleluya uhoraho ni kuvuga ngo ntabwo akangwa nibihe ntabwo ahindurwa nibihe Zaburi ya 93 iravuga ngo niyi nzuzi ziteye hejuru ngo inzuzi zigatera hejuru guhorera kwazo ngo umurabu ukomeye w'inyanja ngo witeka n'ubundi abakiri hejuru abirusha imbaraga iyi Imana idasaza iyi Imana idapfa iyi Imana itararangiranye na 2021 uhoraho aravuze ngo arahindura ibintu byose kubabisha ijambo rya kabiri Imana yitwa El Shaddai Birasobanuye ngo ni Imana ishobora ibintu byose. Reka nkubwire inshuti yanjye. Abantu bashobora ibintu byinshi. Abantu bashobora ibintu binini. Abantu bashobora ibintu bitoya. Abantu bashobora ibintu biceya. Ariko nta muntu urihandagaza. Nta gihangange kirabaho. Nta bwami burakomera bute. Nta muntu urabaho muri iyi si. Wari wihandagaza ngo avuge ngo ibintu byose arabishoboye. Keretse Imana ya Isiraheli. Keretse Imana twaje kukubwira ndimo ndakubwira ya mazina y'Imana kugira ngo wizere amagambo avuzwe nayo kubera ko ari ayukuri Bibiliya iravuze ngo yitwa El Shaddai Imana ishobora byose iby'abaganga bananiwe Imana irabishobora iby'imiryango yananiwe Imana irabishobora iby'amafaranga yananiwe Imana irabishobora iby'inshuti zananiwe Imana irabishobora mu izina rya Yesu Imana ishobora byose izina rya gatatu Imana yitwa Adonai oh haleluya Adonai Ijambo Adonai birasobanuye ngo ni Imana ikora ibintu byose igomba gukora. Ni Imana bataguteranyaho, ni Imana batagusebyaho, ni Imana itaguhararuka kuko abantu bakuretse, ni Imana itaguta kuko abaganga bagusezereye, ni Imana ikora ibyo igomba gukora. Muririmbyi yaravuze ngo ikora icyo yishakiye mu bubasha bwayo, mu bumana bwayo. Ah haleluya ngo kandi niyivuguruza yitwa Uwiteka reka nkubwire umuntu yaguharara akakwemerera ibintu umuntu yakwishimira akakugabira bwaca ibyo yakwemereye akabihindura akakubwira ngo nabyemeye ntarabitekerezaho nabivuze mpubutse none nabivuyemo ariko nenda kukubwira umugabo w'inyangamugayo uyu yitwa Adonai Ni Imana twariye ni Imana tutariye ni Imana turi bazima ni Imana turwaye ni Imana dupfuye ni Imana turiho ni Imana batwanze ni Imana badukunze ni Imana imvura yaguye ni Imana amapfa yateye ni Imana dufite amafaranga ni Imana turi abashomeri ni Imana ni Imana baganga batubonyemo kanseri ni Imana twayikize ni Imana ndashaka kukubwira ngo ni Imana ikora ibyo igomba gukora iyo rero iyo batajya babwira ngo kucu bikoze utya iyo batajya babwira ngo munyangire iyo batajya babwira ngo mureke natwe twaramuciye iyo batajya babwira ngo mwihorere ntacyo azimarira iyo ngiye iravuze ngo noneho ndabihindura ah sifa kwa Mungu ndabihindura kuba bisha reka nkubwire inshuti yanjye nasomye bibiliya nsanga Imana igihindura amateka ntabwo biyisaba igihe ntabwo biyisaba umwanya iyo ivuze gusabira aba kandi yitegetse birakomera nasomye ijambo rirambwira ngo nkuko imvura iguye isomye ubutaka ngo niko Imana ikurikirana ijambo ryayo kugira ngo iryuzuze ngo igasohoza icyo yaritumye gukora iravuze ngo ndabihindura ukeneye impinduka mu buzima bwawe umaze igihe mu buzima bw'ibara rimwe bibiliya iravuga ngo Yosefu Isirayeli yaramudodeshereje ikanzu ngo y'amabara menshi ubuzima budafite ishusho ubuzima budafite isura ubayeho imyaka myinshi ubuzima bwawe nta bara bugira umuntu atamenya uko bimeze umuntu atamenya uko bisa bihora bivangavanze ariko naje kukubwira igihe cy'impinduka naje kukubwira Imana igihindura amateka y'abantu Imana yitwa Imana ya Aburahamu birasobanuye ngo ni Imana y'amasezerano Imana yitwa Imana ya Isaka biravuze ngo ni Imana isohoza amasezerano Imana yitwa Imana ya Yakobo birasobanuye ngo ni Imana ihindura amateka y'abantu Imana yahinduye amateka ya Aburahamu nawe ugiye guhindura amateka yawe Imana yahinduye amateka ya Isaka nawe ugiye guhindura amateka yawe Imana yahinduye amateka ya Yakobo nawe ugiye guhindura amateka yawe Yakobo yagendaga ameze nk'utazi yajya nta byiringiro yari afite ahunze ese wamumereye n'abashaka kumwica
agenda ngo ameze nk'utazi yajya ariko kuboko kw'Imana ya Isiraheli kubana nawe ageze kwa Labani Labani ngo amutega ngo azi yuko ngo zitazororoka ngo yibwira ko azamusezerera mara masa ariko ijambo ryarambwiye ngo Imana ihindura amateka ya Yakobo ngo abumutunzi ndetse no kurutaho birashoboka nshuti yanjye nta kure cyane wageze Imana itakuvana nta buzimutinzemo Imana itahindura nta mibereho ubayeho Imana idashobora guhindura wowe yemerere gusa izera amagambo y'Imana izera iby'Imana ivuze ndagira ngo amagambo abantu bakuvuzeho uyasibe mera nk'umuntu uri kukibaho umuntu uri kukibaho y'isomo rya mbere rirangiye hagiye gutangira isomo rya kabiri mwarimo arategeka bagasiba ibyari byanditswe mbere rero sinzi ibyakwanditsweho birashoboka ko 2021 hari amakuru yakwanditsweho hari amatangazo yakwanditsweho ubuzima bwawe bwanditswe kukibaho ababishaka n'abatabishaka barabusomye abantu barabimenye kuri ingumbu tabyara abantu barabimenye kuri cyamunara abantu barabimenye ko wapfakaye abantu barabimenye kuri imfubyi abantu barabimenye ko amashuri yawe utayarangije abantu barabimenye ko bakugabanyije mu bakozi abantu barabimenye ko warwaye indwara idacira abantu barabyanditse byaranditswe biramenyekana ariko reka nkubwire ngo hari irindi somo risha hari ibindi bintu bigiye kwandikwa hari mwarimu witwa Marayika uje kwandika ibindi bintu bisha ku buzima bwawe aho bavuze hoya agiye kwandika yego aho bavuze ntibishoboka agiye kwandika birashoboka aho bavuze ngo nta kigenda agiye kuvuga ngo bigiye kugenda aho bavuze ngo uzamwara ari kukubwira ngo ntabwo uzakorwa n'isoni aho bavuze ngo ntibizemera arimo aravuga ngo none urabyemerewe mu izina rya Yesu igicara kuri ya ntebe iravuga ngo dore byose ndabihindura bisha yusomye Zaburi 137 ngo Abisiraheli bajyaga bicara ku migezi y'i Babuloni abayuda bakarira ngo bibutse Siyoni bavuga ngo ariko ibi bihe tuzongera kubigira Yerusalemu tuzongera kukubona tuzongera kubona amarembo yacu yasanwe ariko igitondo kimwe Imana ihagurutse witwa Zerubabeli abwira Imana ngo ntibishoboka ubu buzima burashaje tubutinzemo tubumazemo imyaka 70 abatujyanyeho iminyago badushakaho umunezero baba batubwira ngo nitubaririmbire ku ndirimbo z'iwacu Siyoni ariko se turaririmba dute bari bababaye bari bafite agahinda nta byiringiro by'ejo hazaza byari bihari ariko igitondo kimwe Imana ibwira Zerubabeli iramubwira ngo genda nzabana nawe Zerubabeli aravuga ngo dufite abanzi dore imbere yacu hari imisozi ntabwo bizashoboka Imana imubwira ijambo rikomeye Imana ikubwiye muri iki gitondo haleluya Ah, Imana ihimbazwe. Iramubwira ngo Zerubabeli, sikubwa imbaraga zawe, sikubwa amaboko yawe, ahubwo kubwa umwuka wanjye, ndi inyuma y'ijambo. Arayibwira ati ariko se ubu bizagenda bite, ko imbere yanjye hari umusozi. Imana iramubwira ngo uriya musozi uzahinduka ikibaya. Zerubabeli uzagenda unezerewe. Abwira Imana ngo ibyo ndabyumvise, ariko bimbwirire n'uriya musozi. Ndagira ngo muri iki gitondo, Imana ivugane n'umusozi uri imbere yawe. Birashoboka ko ari umusozi w'urushako, Imana ivugane nawo. Birashoboka ko ari deni riri imbere yawe, Imana ivugane n'uwo musozi. Musozi birashoboka yuko ari intambara ziri mu buzima bwawe Imana ivugane n'uwo musozi birashoboka ko ari amateka yawe ya kera yangiritse Imana ivugane n'uwo musozi Imana ngo iragenda ibwira wa musozi irawubwira ngo wa musozi we ko ndi mu gihe gishasha ko Zerubabeli agiye mu gihe gishasha wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye reka nkubwire ibintu byakumwaje nabyo bigiye kumwara ibintu byakwambaye ugiye kubyiyambura ibintu byagusize isura mbi ugiye kwambara ubwiza bwawe we akira igihe gisha Imana namubwira ngo nzabana nawe Zerubabeli arahaguruka aragenda asubira kubaka Yerusalemu ntabwo nzi byagusenyuye inshuti yanjye ariko mu gihe gisha Imana igiye kukubaka ngo arimo yubaka urusengero ngo abantu baravuga ngo uru rusengero ntabwo rumeze nk'urwa kera reba ukuntu bimeze haguruka umuhanuzi arahanura Imana ishimwe aravuga ngo abari kurira Yerusalemu nimwongere kurira ahubwo muririmbe mwishime mu byine kuko ubwiza bwo hanyuma bw'iyi nzu buzaruta ubwa mbere Yerusalemu yari yarasenyutse amarembo yaho yarahiye harabaye amatongo ariko Imana izana igihe gisha Yesu ahabwa icyubahiro Imana Yakobo ihimbazwe cyane Imana yongera kubaka Yerusalemu ijambo ryambwira ngo Yerusalemu nzakubaka kandi uzaba wubakitse kandi ubwiza bwawe buzaruta ubwa mbere igihe kiragera Imana yibuka Yerusalemu hakurikira uwitwa Ezira hagurukana n'abantu ngo bagenda bagiye kongera gushyiraho imirimo y'ubutambyi muri Yerusalemu ntabwo nzi ibintu byasenyutse mu buzima bwawe ariko hari igihe gisha cyo kubaka ibintu bisha hari amahame yasenyutse mu buzima bwawe Imana igiye kubaka ibindi bintu bisha mu buzima bwawe uwo munsi ngo Ezira akora ibintu bibiri icya mbere ngo kwari ukomora abantu ibikomere no gusubiza habaramye mu nzu y'Imana ngo baririmbe indirimbo sha aho niho baririmbiye Zaburi 126 ivuga ngo igihe Uwiteka yagaruraga bajyanywe iminyago b'i Siyoni ngo twari tumeze nk'abarota ngo icyo gihe iminwa yacu yari yuzuye indirimbo ngo kandi akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge haleluya
ngo abanyamahanga barabarebaga bakavuga ngo Uwiteka bakoreye ibikomeye, ngo natwe tukavuga ngo Uwiteka dukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Umva muri iki gitondo ngubwire ijambo ry'ubuhanuzi wo nkuriciye aho uherereye hose. Imana igiye kukomora ibikomere wagize mu gihe gishaje warakomeretse, abantu baragukomerekeje, korali yaragukomerekeje, umushumba yagukomeretsa, itorero ryagukomeretsa, umugabo yagukomeretsa, umwana yagukomeretsa, umugore yagukomeretsa, ku kazi bagukomeretsa, umukoresha wawe yagukomeretsa. Ariko umva nkubwire, Imana igiye kuzana Ezira mu buzima bwawe kugira ngo akomore ibikomere wagize. Hari abantu watakaje muri iki gihe, Imana iguhaye abandi bantu. Hari abantu bagusize muri iki gihe, Imana yagusigarije urundi ruhande ngo bongera kuririmba indirimbo sha. Ndagira ngo muri iki cyumweru cya gatatu gitangira umwaka wa 2022, Imana yongere kuguha kuririmba ku ndirimbo sha. Imana ikora ikintu gishobora gutuma uririmba. Uko niko byagenze kuri Ahana, amaze kubyara umwana witwa Samweli, yararirimbye aravuga ngo ntawera nk'Uwiteka, kuko nta yindi Imana imeze nkawe, kandi nta rutare rumeze nk'Imana yacu. Aravuga ngo ni Imana yica kandi gakiza, ngo ishyira ikuzimu kandi gakurayo. Aravuga ngo ikura umuntu mu mukungugu, ngo ikamuzamura ikamwicazanya n'ibikomangoma. Ndagira ngo Imana iguhe kuririmba indirimbo sha. Cyiciro cya gatatu cyazanywe n'umugabo witwa Nehemiya. Nehemiya we ngo yaraje gusana amarembo n'inkike byari byarasenyutse. Hari ibintu byasenyuye ubuzima bwawe, ariko Imana izanye umuntu wo kukubaka muri uyu mwaka. Hari abantu basenyuye amateka yawe, ariko Imana izanye Nehemiya wo kukubaka ngo aragenda asana amasoko, asana isoko ry'amazi. Haleluya! Kugira ngo ubuzima bwongere bugaruke, Imana yongeye kuzana ubuzima. Nubwo abaganga bakubwiye ngo ntabwo uzakira, ariko acira ubuzima. Ibyo byavuzwe n'abantu, ariko yicara kuri ya ntebe. Oh, haleluya! Iravuze ngo dore byose ndabihindura kubabisha. Ngo kandi wandika amagambo, kuko ari ayukwizerwa kandi ari ayukuri. Ezira sana ngo isoko ry'amazi, iryo rembo ngo ry'amazi rirongera rirasanwa. Arangije ngo arongera ngo ajya no kureba irembo ry'imyanda. Ni igihe cyawe cyo kwezwa, shuti yanjye. Ni igihe cyo gutunganywa kugira ngo Imana ibone uko ikora igitangaza mu buzima bwawe. Agenda asana amarembo yari yarasenyutse, Yerusalemu yongera kubaho. Ijambo rirambwira ngo ibya kera ntimubyibuke, kandi byashize mwe kubyitaho. Dore ngiye gukora ikintu gishya, niko Yesaya yahanuye ngo ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Ngo nzatembesha amazi mu butayu, nshire inzira mu kidaturwa. Nshuti yanjye unkurikiye, ibya kera wibyibuka, ibyaguheranye by'amateka yigobotore, iby'abantu bavuze bihanagurishe yashifo, kuko hari irindi somo rigiye kwandikwa ku buzima bwawe. Ibya kera ntimubyibuke, ibyashize mwe kubyitaho. Bibiliya irambwira ngo Imana ikuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Hari ibintu byavuyeho mu buzima bwawe ugira ngo birarangiye. Hari ibintu byavuyeho mu buzima bwawe ugira ngo nta byiringiro by'ejo. Hari ibintu byavuyeho mu buzima bwawe ugira ngo Imana ntizongera kugutabara. Ariko reka nkubwire, Imana ikuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Niba ibintu uri kunyuramo, Imana yarabigizemo uruhare. Humura, igihe kirageze. Wabwirwa n'iki ko ibigeragezo urimo Imana yabigizemo uruhare? Iyo uri kugeragezwa n'Imana, hari ibintu bitatu bikubaho mu buzima. Icya mbere, wumva ihumure ritandukanye n'ibyo uri gucamo. Imana ihimbazwe. Uba wiyumvamo ihumure, nubwo waburara, nubwo bakwirukana mu nzu, nubwo bakwirukanira Minerval, nubwo abantu wabona baguhanye, bagutaye, ariko wiyumvamo ibyiringiro by'ejo hazaza. Wiyumvamo ihumure, wumva hari ikintu kigutsika umutima, kikubwira ngo ejo ni heza, kikubwira ngo ejo bizemera, kikubwira ngo ejo bizakunda. Uko niko Dawidi yahishuriwe, aravuga ngo kuko uburakari bw'Imana ari ubw'akanya gato, ngo ariko urukundo rwe rukazana ubugingo. Ngo birashoboka ko umuntu yararira, ariko mu gitondo hakaba igihe gishya, impundu zikavuga. Icya kabiri kikubwira ko uri kugeragezwa n'Imana, ni uko Imana igenda igucira inzira zikubuza kwicwa n'ibigeragezo. Ubundi Imana iri kutugerageza, ifata ibintu byose byari kutwica igakuramo ibyica, igasigaza ibizajya bitwigisha. Abantu bakatubarira iminsi tukayirenza, abantu baturebera kure bakabona biraturangiranye, ariko ntabwo ibyo bintu ari byo kukwica. Uko niko Bibiliya ivuga, iravuga ngo iyo ndwara ntabwo ari iyo kukwica, ngo ahubwo niyo gutuma Kristo ahabwa icyubahiro, niyo gutuma Imana isingizwa. Reka nkubwire, ibyo bintu uri kunyuramo, ibyo bintu ubayemo, ayo marira urize, ako gahinda utuyemo, izo ntambara urwanye, ntabwo ari ibyo kukwica, nibyo guhesha Imana icyubahiro. Icyo ngicyo kizakubera igihamya cy'uko ari Imana ifite uruhare mu bigeragezo byawe. Kumva, kubona hari ibintu byakabaye bikwica ariko bikagusiga. Icya gatatu ni ukumva ijwi.
Iyo uri mu bigeragezo Imana yateguye ko unyuramo Imana ikuvugana nawe Imana iganira nawe nubwo abantu batakumva nubwo abantu batakuvugisha nubwo abahanuzi batakugera nubwo itororo ritakwitaho ariko wumva ijwi riva mu ijuru rikubwira ngo humura mwana wanjye komera ushikame ndi mu ruhande rwawe ntacyo uzabura rinzwe uzaca mu mazi ntazagutembana uzaca mu muriro ntabwo uzasha nzakujya imbere hataringaniye maringanize uhora wumva ibyi uhora wumva ijwi ryihumure uhora wumva ijwi ry'ubuzima kandi birambwira ngo ijwi ry'Uwiteka rishwaza ibirimo iby'umuriro shuti yanjye niba hari icyo Imana yakuvuzeho uyu munsi utuze ushire impumu niba waravuganye n'Imana dusenga uyu munsi ushire impumu ntabwo Imana yumva amabwire ntabwo Imana ijya yivuguruza ntabwo Imana igireka icyo yavuze niba ari icyo yakubwiye hari icyo yakubwiye uri mu rusengero ibyo yakubwiye uri ku misozi usenga ibyo yakubwiye uri mu butayu hari ibyo yakubwiriye mu buvuma hari ibyo yakubwiriye mu mazi n'ahandi ariko reka nkubwire ibyo yavuze byose bizasohora Imana yacu ntabwo ibesha Imana yacu ntabwo inanirwa reka nkubwire inshuti yanjye ntabwo ari wowe Imana yakigiraho kubesha Imana itarabesha Aburahamu Imana itarabesha Isaka Imana itarabesha Yakobo Imana itarabesha Yosefu Imana itarabesha Mose Imana itarabesha Yosua Imana itarabesha Gideoni Imana itarabesha Debora Imana itarabesha Samweli eri ntibeshe Dawidi oh haleluya Imana itarabeshe Salomo Imana itarabeshe Bahezekiya nabandi Imana itarabeshe Eliya ntibeshe Elisa Imana itarabeshe Petero ntibeshe Yohana Imana itarabeshe Paulo ntibeshe Timoteo nabandi b'intwari zo kwizera Imana itaratubeshe turabagabo bo kumihamya ntabwo ari wowe yabyigiraho ni Imana ikomeje bimwe yagambiriye ni Imana iri inyuma y'ibyo yavuze irakubwiye ngo yicara kuri ya ntebe dore byose irabihindura bisha izera ya magambo kuko ari ayo kwizerwa kandi nayo kuri iri jambo n'ubuhanuzi bwawe uryandike uyu ni umwaka w'umwuzuro ni umwaka wuzuye Imana ikora ibintu bibiri byuzuye Imana yuzuza ibituzuye mu buzima bwawe jya mu kirere cy'umwuzuro mu izina rya Yesu jya mu kazi k'umwuzuro mu izina rya Yesu acira impanga mu izina rya Yesu acira akazi keza mu izina rya Yesu Imana ikora ibintu bikabiri kabiri kubera ko ni umwaka w'umwuzuro mu izina rya Yesu Imana itangirane n'ubuzima bwawe ikora ibintu bisha Imana Isiraheli guha umugisha reka mfatanye nawe gusenga aho uherereye hose wizere aya magambo kuko ari ayukuri data mu izina rya Yesu ndagushima kubwo ijambo ryawe ijambo ryawe rirarema ijambo ryawe ni ubuzima ryabayeho tutarabaho urikomeresha ibimenyetso n'ibitangaza iri jambo riherekeze umuntu wese unkurikiye ahabwa umugisha unkurikiye arushe aruhuka unkurikiye ababaye yishime unkurikiye arira seke mu izina rya Yesu nyuranye ibihe maboko yawe nanyurane nk'uko wabigenje ku gihe Yakobo yaragiye guhesha abana ba Yosefu umugisha ngo yanyuranije amaboko abishaka nawe nyuranye amaboko mu buzima bw'uyu muntu ugira igitangaza ukora mu mibereho ye ugira ikintu urema mu izina rya Yesu niko wabwiye Yeremiya uramubwira ngo uri Imana igira ikirema haleluya kandi ngo ukagikomeza mu izina rya Yesu Kristo korera igitangaza uyu mubyeyi korera igitangaza uyu mugabo korera igitangaza uyu musore n'umukobwa umwana muto y'umukecuru n'umusaza bimenyekane kuri Imana binyuze mu ihumure abantu bose bahumurizwe nawe ijambo ryawe reka rigire ububasha nk'uko ryabugize muri Efeso urikomeresha ibimenyetso n'ibitangaza tuzumva amashimwe akomeye kuri inyuma y'umugambi wawe ku buzima bw'umuntu dusenze twizeye kubikora ni mu izina rya Kristo Yesu amen Imana iguhe umugisha kubana natwe ndagukunda shalom shalom